Studio murakoze cyane. Ubu turi ku kigo nderabuzima cya Gahanga aho twagiye kureba ikibazo cy'ubwiyongere bwa malaria. Nkuko mubibona inyuma yanjye abaturage babaje kwivuza barimo baraganirizwa ku bijyanye n'ikibazo cya malaria ikomeje kwiyongera by'umwihariko. Noneho ahangaha akaba hanagaragara malaria nyinshi aho ubuyobozi bw'ikigo nderabuzima bumaze kutugaragariza ko mu kwezi gushize nibura babonye malaria zisaga 1000. Ndi kumwe na bamwe mu baturage, ndagira ngo mwegere hano tuganirize. Muratubwira amazina yanyu, ikibazo cya malaria naha gihagaze gute mwebwe cyane cyane nk'abaturage? Ikibazo cya malaria twebwe nko mu gace k'iwacu iri n'ubu hari ubwiyongere cyane, tugatekereza ko cyaba giterwa uko wenda bamwe na bamwe tuba dutuye hafi y'igishanga, nyine akaba ariyo mpamvu wenda malaria dukunda kurwara malaria cyane. Yego, ubu turi ku zuba, ese ikintu cy'inzitiramubu murazifite muziraramo kuki muvuga imibu cyane? Malaria inzitiramibu rwose tuziraramo, ahubwo sinzi impamvu malaria dukunda kuzirwara. Rero ubu birabahangayikishije cyane, biduhangayikishije malaria, duhangayikishije cyane cyane ngewe n'ikibazo ngiye nigeze no kugira kubera nakunze kurwara malaria cyane ntwite, njyara umwana ufite ubumuga akambwira ati nuko byatewe nuko wakunze kurwara malaria cyane uhinda umuriro, noneho umwana akavukana ikibazo. Yego, nawe waramutse? Mwaramutse neza. Yego, waje hano uje kwivuza iki? Ese urumva umeze ute? Amazina ni Bizimana Denis. Naje numva mfite ikintu cy'isereri. Malaria iragaragara ko irimo kwiyongera ku rwego rwo hejuru. Ahubwo twajyaga twibaza se ko ikunda guterwa n'imvura. Muri iki gihe twari mu gihe cy'izuba cyane, ariko irakabije. Urasanga mu mafamiye y'umuntu harwajemo abantu bangahe malaria. Turimo turabona irimo gufata indi ntera ku rwego rwo hejuru. Murara mu nzitiramubu se? Izo twari twarahawe zirimo ziragenda zirangira, ariko umuntu arayigurira niyo yagize arigurira. Tuyiraramo ariko tukabona n'ubundi malaria irimo iraza ku rwego rwo hejuru. Yego, abajyanama b'ubuzima muri bamwe mu bagira uruhare mu kurwanya malaria. Ese muri iki gihe muri kubyitwaramo mute ko abaturage barimo bavuga ko malaria yazamutse? Turatubwira amazina yawe. Nitwa Dushimirimana Regina, ndi umujyanama wo mu kagari ka Karembure, umudugudu wa Bigo, mu murenge wa Gahanga. Uko turimo tubyitwaramo, barimo baraza bakivuza, imiti tuba tuyifite, turabavura, ariko impamvu irimo iba nyinshi cyane. Hari abegereye igishanga na supaneti, hari abo zashaje, ugasanga rero birimo biratera imbogamizi z'uko malaria izamuka cyane. Hari imiti mishya bavuga yaje, iyo yari yabageraho? Ntabwo turayibona, ariko bayiduhuguyeho, ariko ntabwo turayibona. Yego, nawe uri umujyanama w'ubuzima, ikintu cya malaria bimeze bite? Malaria koko ikomeza kwiyongera. Nitwa Auguste Sezibera, ntuye mu kagari ka Gahanga, umurenge wa Gahanga. Yego, impamvu yo kwiyongera kw'iyo malaria, hari ibishanga byinshi hirya no hino ku buryo ubona rwose malaria ari ikibazo, ni nk'icyorezo. None se muri gukora iki rero kugira ngo mufashe aba baturage? Umunsi ku munsi imiti tuba tuyifite, umuturage utugezeho aje kwivuza turamuvura. Yego, reka tuganirize n'uyu ariyo nawe dusorezaho. Wowe aho iwanyu mu miryango ikintu cya malaria gihagaze gite nk'umujyanama w'ubuzima? Yego, murakoze. Amazina yanjye ni Muhayirwoha Joline, nanjye nkaba ndi umujyanama mu kagari ka Murinja. Nanjye mfatanya na bagenzi banjye mu kurwanya malaria, dutanga ubuvuzi bw'ibanze cyane cyane ku cyiciro cy'abana bari munsi y'imyaka 5, aho tuba tubungabunga ubuzima bwabo. By'umwihariko imiti tubasha gutanga raporo mu kigo nderabuzima, tugatanga amakuru y'uko duhagaze kugira ngo tudacikanwa cyangwa tukabura ubufasha duha abarwayi baza batugana. Nkaho umaze kuvura bangana iki? Ni ukuvuga ngo umunsi ku munsi hari raporo ntanga, nshobora kwakira 2, muri abo 2 nkasangamo umwe muzima n'undi urwaye, nkarara ntanze amakuru byibura tukamenya icyiciro umudugudu uhagazemo mu kwakira no kuvura. Iyo miti yari yatangira kubageraho mishya? Ntago twari twayikoresha, ariko mu bufasha n'ubufatanye n'ikigo nderabuzima
twahuguwe kuri iyo miti kandi twiteguye no kuyiha abaturage mu gihe tuzaba twayibonye. Yego, Studio rero aka ni agace kagaragaramo malariya kubera ko abaturage bavuga ko baturanye n'igishanga, turi ku gihe cy'izuba ariko ugasanga imibu noneho yabaye myinshi. Ndi kumwe n'umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Gahanga, yakwatite ndagira mutubwire malariya hano bihagaze gute, ese koko murabona ihari ari nyinshi? Murakoze, amazina yanjye ni Habiyaremye Wilbrod, aba ndi umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Gahanga. Mu by'ukuri nk'uko mubitubajije, indwara ya malariya ni ikibazo muri zone yacu kandi si na hano honyine gusa, ngira ngo abakurikira amakuru mwumva ko malariya ari ikibazo mu gihugu muri iyi minsi. Ubwandu cyangwa se uburwayi bwa malariya bwarazamutse mu buryo bukabije. By'umwihariko rero mu murenge wa Gahanga, inshingiye nko ku mibare y'ukwezi gushize ku kwezi kwa kabiri, twagize abarwayi 1095. Muri abo barwayi 936 ni abarwayi bavuwe n'abajyanama b'ubuzima mu midugudu, abandi 156 bavurirwa ku kigo nderabuzima. Ugereranije n'ibihe byashize rero ni ikigaragaza ko uburwayi bwa malariya bwariyongereye, bityo tukaba duri gukora umunsi ku wundi dufata ingamba zo kurebera hamwe dufatanije n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo turebe ko twahashye malariya, kuko bigaragara ko imibare yazamutse mu buryo bukomeye cyane. Ese imiti mwakoreshaga mu kuyivura muracyayikoresha cyangwa hari imiti mishya mwabonye? Murakoze. By'umwihariko imiti twakoreshaga tuvura malariya niyo tugikoresha, ariko by'umwihariko hakaba hari uburyo Minisiteri y'Ubuzima mu kigo binyuze mu kigo cy'ubuzima cya RBC bahuguye abajyanama b'ubuzima, hakaba hari imiti y'inyongera igiye kudufasha guhangana na malariya, izakoreshwa yifashishijwe ikongera kuyo twari dufite kugira ngo habeho guhangana n'ubwo bukana bwa malariya yaje imeze nk'igitatu cyangwa se malariya yongereye muri zone dukoreramo cyangwa se aho dutuye. Imbogamizi mufite ni zihe rero? Imbogamizi dufite mu murenge wa Gahanga nuko umurenge wa Gahanga ukurikije ahantu uri nuko ugiye ukikijwe n'umuzenguruko w'igishanga cya Nyabarongo. Icyo gishanga rero akaba ari igishanga cyororokeramo imibu ku bwinshi, ku buryo usanga muri zone ya Gahanga abarwayi barushaho kwandura cyangwa se kurwara malariya bitewe n'icyo gishanga. Ikindi cy'imbogamizi mu murenge wa Gahanga gihari nuko ari umurenge munini ufite ahantu hatatuwe, harimo ibibanza bitandukanye hakorerwa ibikorwa by'ubuhinzi, bityo hakaba hari ibintu bigendanye n'ibihuru cyangwa se n'ahantu hadatuwe hashobora kororokera imibu. Ariko ku bufatanye n'inzego z'ubuyobozi twashyizeho gahunda igendanye no gukora umuganda udasanzwe. Umuganda udasanzwe n'ugenda ureba hahandi hose hashobora kororokera malariya, aho hose tugafatanya n'abaturage n'inzego z'ibanze kugira ngo ibyo bihuru tugende tubikuraho, tugende turebaho imibu ishobora kororokera, habeho kurwanya malariya, habeho gukumira ibyashobora gutuma iyo mibu ihororokera, bityo mu gukumira hakabaho uburyo bwo kugabanya malariya. Ikindi harimo no kwigisha abaturage mu buryo tubigisha, kubigisha uburyo bashobora kwirinda, habaho gukuraho ibintu bishobora kuba nk'indeka z'amazi aho imibu yakororokera, kwigisha abaturage uburyo bashobora kuryama mu nzitiramubu, ndetse muri rusange no kubakangurira kwivuza hakiri kare. Yego, kwivuza hakiri kare harimo kugana umujyanama w'ubuzima hakiri kare igihe agifatwa cyangwa se yumvishamo ibimenyetso bya malariya, cyangwa se no kwegera ikigo nderabuzima n'amavuriro y'ibanze, cyane cyane ko mu murenge wa Gahanga dufitemo amavuriro 5 y'ibanze, ayo nayo afasha abaturage, buri kagari kagiye gafite ivuriro, bityo tukaba twumva ari imbaraga zidufasha cyangwa se ari ubufatanye bukomeje kudufasha kugira ngo tube twahangana na malariya. Yego, murakoze cyane. Studio rero nk'uko mubibona aba baturage babazindutse, abenshi baje kwivuza, baje kureba koko niba bafite malariya, aho ubuyobozi bw'iki kigo nderabuzima bwazindutse bubasobanurira ikiri gutera ubwiyongere bwa malariya ndetse n'uburyo bashobora kubyitwaramo. Murakoze cyane, ndabashimiye.